ntago bikwiriye cyambere ni ikosa uza mu rugo rw'umugabo mugenzi wa ukaza ukarwinjira adahari nabyo ni ikosa ubugarana ko inabyo byababaje banyiro rugo cyane ahagana isamunane igice z'amanywa nibwo induru yumvikanye abaturage bayivugiriza umusore uri mu kigero cy'imyaka 28 y'amavuko ari masimbuka ibipangu anagenda hejuru y'amazu mu mudugudu wa mahoro mu kagari ka kabasengerezi mu murenge wa Muhima nibwo yaje gutangatangwa arafatwa aza gusanganwa ikarita y'akazi igaragaza ko ari umupolisi w'u Rwanda nkuko aba baturage bamufashe babigarutseho yaje yinjiramo hano muri iyi nzu uriya tubonye polisi twaye amaze kwinjiramo ubwo asangamo umukobwa ukoramo hano Nyirabuja araza abasangamo amaze kubasangamo rero barwanamo umuhungu arwana asohoka yasimbutse hariya nyine ahita gwa hari hasi ahita yurira kuri la toilette ahita azamuka agwamo hariya muri rege ageze muri rege arasimbuka gwa hirya mu igaraje rihari ageze mu igaraje nibwo yasimbutse agwa hepfo hasi abantu bo muri mu igaraje nibwo bavugije induru ngo mumufate ni igisambo ni igisambo ageze mu muhanda w'itaka abantu bari bahari baramufata duhita tuzenguruka n'uyu mumama tujya kumureba turamuzana nagiye kumva numva umuntu baravuze ngo umuntu ni igisambo arimo yirukanka ubwo yaraturutse mangaha amanuka gwa hano muri rege amanuka gwa mu igaraje rya no hepfo asimbuka simbuka amazu yagendaga hejuru ku mabati agwa hepfo rero baravuga ngo umuntu ni igisambo n'ukuntu tumaze iminsi ibisambo byatuzengereje bati iki gisambo turagikurikirana tukirukanka turagifata tugifashe tugifatira hirya hafi n'igaraje hafi no kwa dodo tuyungi yaramaze iminsi azi wanjye ati rero bampaye amakuru yuko yaje atahubwo mumfashe mugeze mu rugo ndebe niba hari ikintu yananyibye abasimbutse etaje ngo agwamo hasi ahita yurira nyine hano ku rukuta hano hinjye namubonye ariko hacu twebwe twabanjije kugira ngo ni n'umujura ariko nyuma yawe tuza gusanga yari aje ngo kwisurira umukobwa wawe ari muri 28 gutyo yabisuye umukobwa mfite aryambaye sivire gutyo none se agiye ahunga iki yagiye acika iki agiye ahunga iki agiye nyine yagendaga kubera umukobwa uyu mudamu yamubwiraga ngo tuje kugutwara ngo tugiye kugufunga ngo kwinjira mu rugo rutari urwawe twabimenyeyemo hano mu nzu ko ari umupolisi kugira ngo mubimenye ni ukuvuga ngo we twamuzanye arageje afite afata telefone ayihereze no mu meri ngo twe kugenda tumufashe turamuzana rwose yizanye yitonze nyuma yaho nibwo naje kwinjiramo nsanga barimo kwerekana ikarita ya gipolisi ko ari umupolisi amakuru avuga ko ari umupolisi ni ukwerekana ibyangombwa bye ariko nabyo yabyeretse uwo mudamu ntabwo yabitweretse twebwe aho twaturi aho twamufatiye yaje kubimwerekera yanga nanjye mbiboneraho mbona yuko yari umupolisi ndavuga ati yavuga kare yuko yari umupolisi tukamurekura akigendera ibyangombwa byo nabibonye ni ibya polisi nyuma yo gufatwa yaje kugarurwa muri iyi nzu yari yajemo aje gusura umukunzi we nk'uko bivuga kugeza ubwo haje abapolisi binjira mu nzu bagana na nyiri inzu biza kurangira bamusohoye baramutwara gusa uyu mudamu nyiri urugo yanze kuvugisha itangazamakuru kuri iki kibazo umunyamabanga nshingwabikorwa akagari ka kabasengerezi Ingirabakunzi Celeste yagize icyo avuga kuri aya makuru hari ku murongo wa telefone kugira ngo makuru nk'uko byagaragaye yaka ari umuntu waje nyine za mu rugo rw'abandi aza nk'umushyitsi ariko nyuma yaza kugera ko ari umupolisi baza baramufata baramutwara ubwo ni mu kigo cyangwa se mu kazi aho yari avuye icyo nzi cyo ni uko iyo kese yabaye ariko bagahita bamutwara senior superintendent of police Irere Irene uvugira ishami rya polisi rishinzwe umutekano wo mu muhanda kuko byavugwaga ko uyu mupolisi akora muri iri shami twagerageje kumuvugisha kugira ngo tumubaze kuri aya makuru gusa dusanga telefoni ye itariho ndetse na telefone ya commission of police John Bosco Kabera uvugira polisi y'u Rwanda muri rusange twasanze itari ku murongo tukazakomeza kubakurikiranira aya makuru ibarushimwe biho iki Kevin Christian BTN TV i Kigali.
Katabarwa Theoniste utuye mu karere ka Gasabo umurenge wa Nduba mu kagari ka Gasura yatangaje ko mu gitondo cyo kuwa gatatu yatunguwe no kugera ku kiraro asanga inka ebyiri yarafite zose zikamwa zishwe ahita atabaza abaturanyi n'ubuyobozi zipimwe basanga zahawe uburozi asabwa kuzitaba atungurwa no kubyuka kuwa kane mu gitondo nabwo asanga za nka zataburuwe ziratwarwa ejo mu gitondo nka saa 11 na 20 nibwo nabyutse mba mu rugo ndamanuka ku muhanda ndaza ngeze aha ngaha nisanga hari imwe yapfuye ndebye hepfara mbona indi yapfuye nayo iri yaguye inshurepfo ubwo nimwe natangiye gutatabaza mpamagara abaturanyi hirya hanga hano hirya hagutya ubwo mpita mpamagara veterineri w'umurenge ahita hamagara n'abandi na polisi yari hari na daso bose veterineri ati muzizane tuzisature ture icyo zabaye baratera bashyira hanga hano kuko zibaga barapima bamaze gupima veterineri arambwira ati rero musaza izi nka zawe ntago ziribwa bazihaye umuti uzica ni side ubwo birangira bityo rero bampaye igisubizo cyo kuzitaba niko kuzishyira hari birangira gukira rero mu gitondo nibwo naje ngeza ahangaha ndebyemo hariya nsanga baziri gitifu mukanya nawe namuhamagaye ndabimubwira wakagari yahavuye nawe yarebye uko bimeze abaturanyi be bavuga ko atabimye amata nabo batangaza ko batunguwe n'izi nkuru zombi bafata nk'ubushinyaguzi bakabihuza n'ingenga bitekerezo ya genocide ngo dore ko ibatari ubwa mbere bimubayeho kuko n'ubushize yiciwe inka ebyiri bagasaba leta ko yamushumbusha nukuri izi nkero zaratubabaje natwe byaduteye ubwoba nsanga inka imwe icuramye hano ndi camye hepfo noneho akanyana karimo hagati karimo kwabira za ntumbi kari hagati y'intumbi byaturenze kubona inko bazihambye none bazitaburiye bagiye kuzirya byaturenze natwe nahise namanuka nsange imirambo ibiri irarambaraye ni ibintu byaturenze natwe abaturanyi biwe kuko burye yiba umuturanyi yoroye inka ntago aba ari woroye wenyine inka burye bari abantu benshi kuko ikiza abantu benshi ntago ikiza nyirayo wenyine barayifite cyane cyane igisigaye ni ugutwara n'ubuzima bwe ejo hapfuye ebyiri mu minsi yashize harapfuye izindi ebyiri ntago ari izi zonyine ubwo zibaye inye zipfuye zikurikirana ibi ngibi ni ubushinyaguzi n'iyicarubozo bagiye mu kiraro cy'umuntu wacitse ku icumu inka barazitemagura ndumva mbisanisha n'ibi ngibi byabaye hano ari buri gihe ari ukujya kwibuka buryo umuntu wacitse ku icumu nta n'umutekano we aba ufite kubera imbaraga za leta ariko ku baturanyi nta mutekano bafite rwose leta ngo ikibi nayisaba ni uko yafashe uyu muntu ikamushumbusha indi nka wende ifite amatekamo hano hari inka yari itunze abantu benshi yari ibyaye gatatu bayicanye amezi ya kane ngiye nk'ikintu nasaba leta nk'umubyeyi nge ndumva yamushumbusha akabona iyindi nka ikiraro dore cyambaye ubusa katabarwa n'umufasha we bavuga ko izi nka zari zibafitiye runini ndetse atari bo gusa ahubwo n'abaturanyi bagasaba ko bakabaye bashumbushwa bakongera gutunga ko ni ukuvuga ngo izi nka zari zitunze umuryango zitunze n'abaturanyi nturanye nabo ntabatakaga amata ngo nyamwime zankamirwaga litiro 25 buri kwezi naverisaga mu itsinda ntaguze amafaranga 100,000 umwana wanjye akiga none sinzi ko azanasubirayo nta muntu nimaga amata n'ubu hari umwana batoraguye nakamiraga ikigoroba ikintu nsaba leta ni uko keretse bampaye inka ahantu nakongera nkakama nkabasha kwishyurira umwana wanjye wabyakiriye ute ibintu bakoreye byananiye n'umugongo wanyishe n'inyama bikoreye bajyanye byambabaje cyane ubu ni uburwayi ndaburwaye igihombo cyo nakigize kubera ko izi nka zamfashaga umwana wiga n'abaturage muri rusange mbese ubu ni agahinda mbese birakomeye leta irebye uko zari zimfashije bancumbusha bakampa indi nka umunyamabanga nshingwabikorwa w'umusigire w'umurenge wa Nduba Mushimiyimana Charlotte yabwiye BTN TV ko uyu muturage bamutabaye kandi hagiye kurebwa uko yashumbushwa ndetse akanarindirwa umutekano mu rwego rero rwo kwegera umuturage no kumuba hafi no kumuhumuriza baka kanya tuvugana ndi kumwe n'inzego z'umutekano dukorana ku murenge n'abaturage mu kagari ka Gasura dusoje mu kanya ubu turi mu nzira tuvayo mu rwego rwo guhumuriza umuturage kumuba hafi muri wa muco wa Kinyarwanda nyuma y'uko dusoje inama n'abaturage bose muri rusange muri wa muco mwiza rero w'abanyarwanda abaturage bari kubitekereza ko bakwishakamo ubushobozi byanaba ngombwa bakaba nunganirwa n'ubuyobozi bwite bwa leta ndavuga umurenge kugira ngo dushumbushe umuturage kandi uretse n'ibyo ku kijyanye n'umutekano inzego z'umutekano dufatanije nk'ubuyobozi bw'umurenge
tugiye gukomeza gushyiraho uburyo bufatika bwo kumucungira umutekano. Twagerageje kuvugana na bwana Dr. Murangira Thierry uvugira ribu nk'umusigire ntiyatwitaba ndetse n'ubutumwa bugufi twamuhaye haba kuri SMS kuri WhatsApp ndetse no kuri email ntiyabusubiza kugira ngo tumenye niba nabatawe muri yombi bakekwaho iki cyaha ubwo urwego ruzatuvugisha tukazabigarukaho mu makuru ya cataha ibarushimwe biho iki Kevin Christian BTN TV I Kigali.